Inshuti bakunzi ba Radio Maria Rwanda, Kristo Yezu akuzwe, tubaha ikaze muri kiganiro mutegurirwa n'Ingoro Bikira Mariya Ikibeho, mukakigezwaho na Radio Maria Rwanda. Mu kiganiro cy'uyu munsi turi kumwe na Padiri François Harerimana, umuyobozi w'Ingoro Bikira Mariya Ikibeho. Tugiye kugaruka ku cyumweru gitagatifu twinjiyemo kizatwinjiza mu kwizihiza izuka rya Nyagasani ku munsi mukuru wa Pasika. Agana ku musozo arahuza iki cyumweru gitagatifu n'ubutumwa bwa Bikira Mariya Ikibeho. Ni ikiganiro mwateguriwe na Ndagijimana Diogene ari ugiye kukibagezaho. Bikira Mariya mubyeyi mwiza, mama w'abababaye, nyina wa Jambo, ujya udusabira, dore urugendo ni rurerure, uzadusoze kuri Yezu, tuzagira ishyanihirwe kwa Nyagasani, uzadusoze kuri Yezu, tuzagira ishyanihirwe kwa Nyagasani. Padiri, nk'uko nari maze kubivuga, twinjiye mu cyumweru gitagatifu. Insanganyamatsiko nari maze kuvuga ko tugiye kuganiraho ari cyumweru gitagatifu hamwe na Bikira Mariya nyina wa Jambo. Twumve dute insanganyamatsiko? Urakoze cyane nyakubahwa kandi muvandimwe Diogene. Mboneyeho no kubanza gusuhuza abari kumwe natwe muri iki kiganiro. Icyumweru gitagatifu hamwe na nyina wa Jambo ni inyito iduhamagarira kureka umubyeyi Bikira Mariya akadufata ukuboko, tukifatanya nawe kandi akifatanya natwe muri uru rugendo rutuganisha Pasika. Ibyo tuzirikana rero muri iki cyumweru gitagatifu tukabyizihiza kandi tukabyamamaza ni urupfu rwa Yezu Kristo rwadukijije n'izuka rye dukesha amizero. Kuvuga ko rero Bikira Mariya bidufashamo ni inshingano yahawe kandi arabyishimira nk'umubyeyi ukunda abana be. Iyo Yezu agira ati mugore dore umwana wawe, uko tubisoma muri Yohana umutwe wa 19, ntabwo Yezu yabimutsindiriye, yari yabonye koko ko dukeneye usimbura Eva, kandi uyu nguyu yarabikwiriye, dore ko ubwe yiboneye ko abyara akarera agakuza. Yaramubyaye, aramurera, aramukuza kandi aramufasha mu rukundo rwirekuye. Ikindi ni uko igihe abonekeye Ikibeho yari mu nshingano ze, atigeze na rimwe ateshukaho, nubwo tuba tutamubonesha amaso yacu y'umubiri. Aba rero ari kumwe natwe, yaranabyivugiye ubwe nk'igihe abonekeye Maria Clara Mukangango ku itariki ya 21 Nyakanga muri 1982. Yamubwiye ko aba ari kumwe natwe igihe cyose, buri munsi abatureba nk'umubyeyi uherekeje abana bakunda cyane. Ririya zina nyina wa Jambo riratubwira ko ari muri gahunda itari ye bwite, atari mu nyungu ze bwite, ko ahubwo ari muri gahunda za Jambo ugenzwa n'umukiro wacu twebwe bene muntu. Nicyo rero kimushishikaje. Imbaraga zimubashisha ni za Jambo w'Imana umwohereza. Ntabwo rero Yezu yakohereza nyina ngo amureke yirwarize wenyine. Mariya rero ni intumwa idatenguha. Rwagati muri twebwe ni umubyeyi, ariko ni intumwa idatenguha. Kandi tuzi yuko na Yezu ubwe yivugiye abwira intumwa ze amaze kubohereza, yarababwiye ati nimugende, dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza igihe isi izashirira. Ni intumwa rero imuteguriza amayira y'intsinzi ya burundu, nk'uko Kardinali Ivan Dias yigeze kubivuga ubwo twizihizaga yubile y'imyaka 25 y'amabonekerwa yabereye Ikibeho kuri 28 z'ukwa 11 mu mwaka w'ibihumbi 2007. Uko rero Bikira Mariya yafatanyije n'umwana we mu rugamba kugera kuri Karuvariyo, akaba asangiye nawe ikuzo ry'ijuru.
n'ubu umubiri we ari wo kiliziya twese tubereye ingingo. Uwo mubiri uhanganye n'ibibazo biyikomereye, ntabwo rero bwo yadutererana, sibwo yamutererana, ari kumwe natwe by'umwihariko muri iki cyumweru gitagatifu. Umubabaro wo kuwa gatanu mutagatifu ni uwacu nawe. Pasika ya Yezu Kristo umwana we ni iyacu nawe. Nubwo iyi minsi ariyo mutima w'umwaka wose, iki cyumweru cyose cyo kirihariye, cyahawe rero amazina anyuranye kugira ngo bitwumvishe ko na kera na kare mu ndimi zinyuranye, mu mico y'ibihugu binyuranye, iki cyumweru kidasa n'ibindi bigize uyu mwaka. Padiri, naho nahera mbabaza ntisikubira icyo ari gitagatifu, ni ibiki bikirimo bivuga ko ari gitagatifu cyangwa se bitandukanye n'ibindi byumweru twari dusanzwe tuzi? Ni icyumweru gitagatifu koko, kubera ko nk'uko nari mbikomojeho, mu bihugu binyuranye, mu ndimi zinyuranye, mu mico inyuranye, hose byaragaragaye ko abakristu iki cyumweru bakibonyemo ubudasa n'ibindi byumweru, kubera bitangaza bikomeye, kubera amayobera akomeye kandi matagatifu yakibereyemo. Iyo tuvuze icyumweru gitagatifu, akenshi usanga twibanda kuri ya minsi itatu mikuru, ariyo twita mu kilatini Triduum Pascal. Nyamara iyo minsi buri munsi ugiye ufite akihariko, ari nacyo cyatumye mbese hagerekwaho iyo nyito mutagatifu. Kuwa mbere mutagatifu, uwa kabiri mutagatifu, uwa gatatu mutagatifu, uwa kane bityo bityo. Mbere rero habanje mbega izina rimenyerewe ni icyumweru gitagatifu. Nk'uko nari maze kubivuga, ni ukubera ko tuzirikana amayobera akomeye yabereye muri icyo cyumweru. Ariko hari n'irindi zina abavandimwe bo mu burasirazuba bakunze kwita kiriya cyumweru ngo ni icyumweru gikuru, cyumweru gikuru kandi gitagatifu. Ni icyumweru gikuriye ibindi byumweru. Mutagatifu Yohani Krizostomo we arasobanura mu nyigisho yigeze gutanga, ariko ndabivuga mu kinyarwanda cyanjye wenda gishobora kuba kitagororotse neza. Aragira ati, dore impamvu iki cyumweru ari gikuru, ni ukubera ibintu bihambaye, ibintu bikomeye Imana yakoze, Nyagasani Yezu yakoze muri iyo minsi. Iki cyumweru ni gitagatifu kandi kikaba gikuru kubera ko igitugu cya Sekibi cyahiritswe, urupfu rwarashenywe rurasenyerwa, nyiribigango arazirikwa, icyaha kirukanwa mu isi, umuvumo urahanagurwa, ijuru rirakingurwa, kandi rikingurirwa bene muntu ryari ryarafungiweho. Abantu bongera kwiyunga n'abamarayika, igikuta cyadutandukanyaga kivaho kirahirikwa. Imana y'amahoro itanga ihumure ari mu isi no mu ijuru. Dore ngaho rero aho izina ry'icyumweru gikuru kandi gitagatifu rikomoka. Arongeraho ati, nk'uko umutwe ari ingenzi ku mubiri wose, ni nako noneho iki cyumweru ari ingenzi mu bindi byumweru by'umwaka. Nguko uko asobanura uko iki cyumweru ari icyumweru gikuru gikuriye ibindi byumweru byose. Hari n'irindi zina naryo ryahawe iki cyumweru, ngo ni icyumweru cy'ububabare. Kandi koko iyo urebye, uwazutse ni uwapfuye, kandi urupfu rwe rwarumunganye. Sekibi yarashakuje ku buryo rwose wagira uti
ubu bubabare nta kuntu butari guhabwa agaciro ku buryo buremereye. Uwa gatanu mutagatifu, ariko si uwa gatanu mutagatifu nk'uko tuza kubibona. Ububabare bwa Yezu no mu yindi minsi turabwumva, turabubwirwa, kandi dusabwa kubuzirikanaho kugira ngo tubabarane nawe kandi dushobore kuzukana nawe. Niba koko twarapfanye nawe tugapfa ku cyaha, tugomba rero kwizera ko izuka rye ari inzira y'umukiro wacu, y'amizero yacu. Aha rero bwari uburyo bwo kugaragaza ko yababaye cyane, yarababaye cyane. Kiliziya rero irangamira umutwe, umwami wacu wababaye cyane, agapfa akazuka. Muri ubwo bubabare ntabwo ushobora gutekereza izuka utabanje kuzirikana ububabare bwe n'urupfu rwe. Irindi zina bahaye abavandimwe, bahaye iki cyumweru gitagatifu ngo ni icyumweru cy'impuhwe, icyumweru cy'imbabazi. Ni icyumweru cy'imbabazi koko. Urebye ushatse kwita izina ry'ikibyiniriro Yezu wababaye cyane kubera ibyaha byacu, wamwita imbabazi. Koko rero iki cyumweru turamurangamira ababaye kugira ngo akureho icyaha, ahanagura ibyaha byacu, ahongerera ibyaha byacu, maze turonke umukiro. Ni imbabazi. Ariko kera muri Kiliziya abakristu bacumuraga bahabwaga akato. Noneho muri uko guhabwa akato, igihe cyo kwitegura Pasika, icyumweru mbere yo guhimbaza Pasika, abakristu bari barahawe akato, bagakomorerwa, bakagarurwa mu bandi. Icyo gihe rero bagakingurirwa inzugi za Kiliziya, bakabakira ku mugaragaro. Kikaba rero icyumweru icy'impuhwe, icyumweru cy'indurugensiya. Irindi zina rya gatanu ngo ni icyumweru cy'umukwe. Turabibona mu Ivanjiri aho baducira umugani w'abakobwa b'abapfu n'abakobwa b'abanyamutima. Umukwe araza, kandi akaza mu gihe abantu batari biteguye. Bisaba rero ko buri wese agomba kuba ari maso, kandi yazanye itara na peteroli ihagije. Mu Burasirazuba niho bakundaga cyane akaririmbo gasa n'akaganisha kuri za ndirimbo, ya ndirimbo ihebuje tujya twumva muri Bibiliya twisomera, kandi baragira bati dore nguyu mukwe araje, aje mu gicuku rwagati, hahirwa umugaragu azasanga agikanuye, inyamara hagowe uwo azasanga ahwekera. Roho yanjye rero nyabuneka kanura, bamaso, kugira ngo utarohwa mu rupfu, ahubwo inzugi z'ijuru zigukingurirwe. Ngaho rero shyiraho akabaraga, maze uririmba ugira uti nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu ni Nyagasani Imana yacu. Kubwo amasengesho ya Bikira Mariya umubyeyi w'Imana, utugirire impuhwe. Nguko rero uko banasubiraga muri ya magambo aho Yezu agira ati umukwe, igihe umukwe akiri kumwe n'abe basiba bate, nkuko tubisoma muri Marko umutwe wa 2 umurongo wa 20. Ariko rero igihe tumutegereje, aho ngaho tugomba gusiba. Niyo mpamvu rero umukwe igihe umutegereje ugomba kuba maso, ugasiba, ukarwana urugamba. Avarira
mwabikomojeho nabyo ku minsi nyabutatu, uwa kane, uwa gatanu n'uwa gatandatu mutagatifu, ndetse abakirisitu niho twumva twerekeje ibitekerezo, ni naho dushyira imbaraga. tuvuga uti kuwa kane tuzizihiza iri yobera, kuwa gatanu, kuwa gatandatu. Ariko se iki cyumweru gitagatifu gitangira ryari, kirangira ryari? Ni ibiki byadufasha kumva yuko nyine uyu munsi turimo, uyu ni mutagatifu, uyu ni mutagatifu, kurinda tugeza kuri Pasika? urakoze cyane kubera icyo kibazo kimfasha kurushaho gutekereza no kuzirikana akenshi ko twebwe tumenyereye koko uyu wa kane, wa gatanu, wa gatandatu mutagatifu, ariko n'indi minsi yose ni cya cyumweru gitagatifu, buri munsi ukagira akihariko kawo. Uti gitangira ryari? Twagitangiye rero ku munsi, ubundi gitangirana n'icyumweru cy'amashami. Icyumweru cy'amashami, noneho tugakomezanya n'uwa mbere, wa kabiri, wa gatatu, bityo kugeza ubwo twijihije Pasika. Ariko iyi minsi yose ibanza tuzirikana by'umwihariko ibyagoye Yezu n'ububabare yaciyemo kugira ngo ashobore guhandura urubori mu rupfu, urupfu rwacu arukure mu rubori rwica, maze tubone uko tuzukana nawe. Hari uwagize ati Imana yafashe umugambi urukundo rwasaze, niko yabyise. Urukundo rwasaze kubera twebwe abantu, umugambi wo kwisanisha natwe. Uragaragaza ko urukundo rw'Imana ari urukundo ndengakamere, ari nacyo gituma muri urwo rurimi rw'igifaransa, wenda mu kinyarwanda biragoye kuvuga ngo urukundo rw'urusazi, un amour fou d'être l'un de nous. Dutangirana rero n'icyumweru cy'amashami. Iyo tuvuze icyumweru cy'amashami, ni umunsi wihariye. Urebye ni n'umunsi w'urujijo rukomeye. Dutangirana n'urujijo rukomeye. Gute rero? Rubanda rutegereje umwami, maze uwo mwami bamubona muri Yezu Kristu uhagurutse agiye i Yeruzalemu ku cyana cy'indogobe. Ntabwo yagiye ari ku ifarasi, ariko abantu ntabwo babyumvise. Bagize bati urakaza neza mwana wa Dawudi. Bari bategereje rero ko umwami w'imbaraga agaruka muri Yeruzalemu, akaza ari uwo Dawudi wari warahunze umuhungu we Abusalomu, nk'uko tubisoma muri Samweli umutwe wa 15, igitabo cya kabiri cya Samweli umutwe wa 15, guhera ku mutwe wa 13 kugera ku wa 17, ndetse ukanakomeza. Yari yarahunze umuhungu. Noneho rero rubanda rwakira Yezu mu byishimo byinshi, nk'umwami koko, nk'umuhungu wa Dawudi ugarutse. Yezu se koko ni Dawudi mushyashya? Icyo ni ikibazo twakagombye kwibaza. Urwo rero ni rwo rujijo rutangiye. Dawudi azababarira koko se abamukuyeho? Dawudi azababarira abanzi be? Azababarira koko, ariko bukeya, kuko bose bazashirira ku icumu, bazize umuhungu we Salomoni, nawe wahawe amabwiriza na se ku igihe se yari ari ku buriri, arimo ategereje urupfu. Arababarira, ariko ntabwo ababarira nk'uko Imana ibabarira. No. Umwami rero utegerejwe, bo baramureba nk'umuntu koko w'igihangange, uje akagarura amahoro,
akirukana abaromani, ndetse umubabaro akawukuraho, akaza ari igihangange bose bareba bagatinya, akaba ari umurwanyi uhirika kandi akica, akarandura abanzi bityo bityo. Ariko Yezu uko bamubonye ntabwo ari uwo nguwo, ntabwo ari uwo. Yezu yisanishije natwe, maze aza mu bwiyoroshye, anabacira n'amarenga, aje ku ndogobe, ntaje ku ifarasi, naje ari wa mugaragu ubabara uko umuhanuzi Izayi umutwe wa 53 yari yaramutubwiye. Aza ari wa wundi koko Pawulo mutagatifu atubwira, wihinduye ubusabusa, Abafilipi umutwe wa 2, ngurwo rwa rujijo. Noneho rero ni nayo mpamvu tumubona mu ivanjiri, twamwumvise tumwumva ku munsi w'amashami, mu ivanjiri bamucira urubanza rwo gupfa. Nabambwe wa wundi barimo bakirana impundu n'amashyi menshi, niwe barimo bavugiriza induru ngo nabambwe. Uwo ni umubabaro, ni umunsi w'amashami dutangiza icyumweru gitagatifu. Noneho rero wagira uti uwa mbere mutagatifu se. Ku wa mbere mutagatifu nawo ni umunsi Yezu ajya gusura inshuti ze i Betaniya. Twese turahazi, turabizi uko tubisomerwa cyangwa tubisoma mu ivanjiri. Yezu mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 12, Yezu ajya gusura inshuti ze ahantu yakundaga kuruhukira, kwa Lazaro, Marita na Mariya i Betaniya. Noneho ahageze rero, Mariya atora umubavu uhenze cyane, maze awusuka ku birenge bye, maze abihanaguza umusatsi we, kugira ngo yibutse iki? Kugira ngo agenure ihambwa rye. Ibi byose kandi byabaye iminsi 6 mbere ya Pasika. Iminsi 6 mbere ya Pasika. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Ni nkaho twabwiwe tuti ku wa mbere mutagatifu Pasika tuzizihiza, ntabwo ari nka ya yindi y'Abayahudi kera. Ntabwo ari ya yindi ya kera, ni Pasika idasanzwe. Noneho aho uzaba intama ya Pasika, dore nguwo byagenuwe mu marenga. Aha rero Mariya aratwumvisha gutega amatwi Yezu, kumushengerera, kumuramya. Kuri uyu ku munsi wa mbere rero, nako ku wa mbere twagombye kurushaho kwiyumvisha umubano wacu na Yezu, tukamenya gushyingura ku mutima nka Bikira Mariya, tukamenya kumwakira iwacu mu mutima wacu nk'uko wa mwigishwa yabigenje. Ku wa mbere mutagatifu niho n'umuhanuzi Izayi, wa muhanuzi atubwira umugaragu ubabara cyane kandi akababara bucece, ntasakuza. Kiliziya ibona muri uwo nguwo nyine Yezu, umwana w'Imana witanga kugira ngo isi igire ubuzima, isi ibeho. Tumwigireho ubwitange, esprit de service, nk'uko nyina wa Jambo nawe abidutoza, adufasha akaboko ngo tugende dukurikiye Yezu muri ubwo bwitange. Natwe adusaba kwibabaza,
tudashakuje, kugira ngo turusheho kugira imbaraga zo kurongera abandi, zo gufasha abandi kuva ibuzimu bajya ibuntu, ndetse tubatakambira tunahongerera n'ibyaha byabo n'ibyacu tutabiretse. Uwa kabiri mutagatifu rero, uwa kabiri mutagatifu urebye dusa n'abariburirwa ku bubabare bwa Yezu Kristo. Yezu aratubwira, aratwibutsa igambanirwa rye. Ninde wamugambaniye? Ni Yuda. Aratwibutsa intege nke zacu, bo yatubwiye ubugambanyi natwe ubwacu twigiramo, ndetse nuko dushobora kumwihakana. Hagira ati umwe muri mwe azangambanira cyangwa agiye kungambanira. Umwe muri mwe, iyo uwo umwe atavuzwe izina, burya iryo zina riba ari iryawe. Ariko hariya ho birumvikana icyari kigiye kuba Yuda yaragikoze. Ariko natwe mu buzima bwacu harimo ka Yuda gatoya tugomba buri gihe gora ducubya tubwira tuti nyorohera nyorohera. Yuda uyu nguyu yari umwe mu bigishwa ba Yezu. Yezu yamuhaye byose, yamuhaye byose, ariko ntabwo yanyuzwe. Kuwa gatatu mutagatifu haracyarimwo ubwo bugambanyi. Turagenda twumva ukuntu ubuzima bwa Yezu bwagirijwe, kugeza ubwo noneho hubwo bamufashe ku mugaragaro bakamugirira nabi. Kuwa gatatu mutagatifu twumva noneho bwa bugambanyi bukajije umurego. Wa mugambanyi agiye ubwe gushaka abasaserdoti bakuru, kandi agiye kubareba hehe? Mu ngoro. Agiye no kubabwira ati muzampa iki kugira ngo nshobore kumubagabiza. Byumvikane neza ko ugambanira umwana aba atanasize nyina. Ugambanira umucunguzi, umwami, ntaba asize ntaba asize ingabo ze. Aha rero turifatanyije, ntabwo umuntu yavuga ngo biramureba wenyine, biratureba twese. Murampa iki kugira ngo mubagabize? Ni umunsi rero twavuga ko kuko ubugambanyi bwageze aho bugaragaza ko icyo bugambiriye byanze bikunze kizagerwaho, atari uko kizera imbuto z'ubugambanyi koko, ariko kizera imbuto z'umugambi w'Imana. Imana abavuga ngo yandika ibigororotse ku mirongo igoramye. Aha ni naho twakagombye kugira tuti Nyagasani, tugushimiye urukundo dukunda, utitaye ku kwemera guke kwacu, utitaye ku buhakanyi bwacu, utitaye ku bugambanyi no kuba indashima. Ibyo ngibyo umubyeyi Bikira Mariya yakomeje kudusaba kubishingukamo, aduhwitura koko nk'umubyeyi. Ibyo hano Kibeho yabigarutseho inshuro nyinshi. Naguciriye mu maso y'Imana, nagutamire n'amahoro mwami, nagubambye ku giti aho kunshungira inshuti. Amarira ye
noneho padiri, mwakomoza no kuri ya minsi nyabutatu twese tuzi kandi tuzirikana kurusha indi, nubwo niyo ngiyo mutweretse ko nari ingenzi. ndavuga uwa kane mutagatifu, uwa gatanu mutagatifu, n'uwa gatandatu mutagatifu. urakoze. uwa kane mutagatifu ni umunsi kiliziya yirundarunda iruhande rwa Yezu, maze muri buri kiliziya abasaserdoti bagakikiza umwepiskopi, bakavugurura amasezerano. byumvikane ko ari uburyo bwo kugaragaza ko twe tutinjira mu bugambanyi nk'ubu bwa Yuda, ko ahubwo twebwe tugiye kugomokera Imana, maze tukareka Yezu Kristo akadukoreramo, akadukoresha twese. kandi turi imbaga nsaserdoti, ntabwo bireba gusa abapadiri n'umwepiskopi, bireba abakristu bose, ni imbaga nsaserdoti. ariko harimo ababiyoboye babishinzwe nk'umurimo mutagatifu, basigiwe amavuta, bakaba aribo bashinzwe kubiyobora. si ukuvuga ko hari abayobora n'abayoborwa gusa, twese turafatanya, ni umurimo dufatanyije, ubutumwa turabusangiye, ariko harimo abashinzwe kubiyobora. maze rero uwo munsi hakaba misa y'amavuta matagatifu, umwepiskopi akikijwe n'abasaserdoti bakavugurura isezerano, hanyuma kandi umwepiskopi agaha amavuta matagatifu umugisha, kugira ngo ayo mavuta azakoreshwe mu gutagatifuza imbaga y'Imana uwo mwaka mu maparuwasi anyuranye. uwo ni umuhango wa mbere. ubundi umuhango ukomeye wundi nawo ni isangira ritagatifu, aho Yezu yafashe abigishwa be 12 akabahuriza hamwe muri senakuro. noneho rero akavuga ya magambo dukunze kugarukaho mu gitambo cy'Ukarisitiya, ubwo rega n'iremwa ry'Ukarisitiya, agira ati, afashe umugati agashimira, nuko akawumanyura akawubahereza, agira ati, nimwakire muryeho mwese, iki ni umubiri wanjye. ndetse agafata bamaze kurya agafata na divayi, inkongoro, ati, ni mwakire munyweho mwese, aya ni amaraso y'isezerano rishya amenewe mwebwe kubera ibabarirwa ry'ibyaha. ndetse anagerekaho ati, mujye mubikora munyibuka. yaremye rero Ukarisitiya, noneho igihe agize ati, mujye mukora ibi munyibuka, atanga n'ububasha bwo gutura igitambo cy'Ukarisitiya. ubwo ni isakaramentu ry'ubusaserdoti. uwo ni uwa kane mutagatifu, umuntu agiye abivuga muri makeya. isangira ritagatifu rero ritwumvisha iki? by'umwihariko ko uwo duhabwa twisanisha nawe, maze akaduhindura turimwo nyirizina. ikindi kandi tukaba tubaye abavandimwe ku buryo bw'umwihariko. ku wa gatanu mutagatifu noneho tukibuka by'umwihariko ibabara n'urupfu rwe. mu ijoro rwagati Yezu ajya gusengera mu murima w'imizeti, nuko Yuda akahamusanga n'igitero cyari cyiteguye, bazanye ibibando, bazanye amacumu n'intwaro nk'abaje gufata umugome. uwa gatanu mutagatifu ni umunsi twagombye rwose kugira agahinda, akababaro k'ibicumuro byacu, kuko ni ibicumuro byacu byamujyanye ku musaraba. iyo umubyeyi Bikira Mariya agira ati, nimwicuze, nimwihane, nimwisubireho,
ntabwo ari umuhango wo kuvuga ngo niko n'ubundi bigomba kugenda nibyo batubwiye. Oya, hari impamvu ni iyihe? Ni ukubabaza umukunzi. Yaradukunze, akora umugambi wo kwisanisha natwe, wa mugambi navugaga w'urukundo rwadusariye wo kwisanisha natwe ntacyo abuze, gusa ari ku nyungu zacu kugira ngo tuve ibuzimu tujye ibuntu, maze yinjira no mu bubabare bwacu, yinjira no mu rupfu rwacu. Ubwe rero arivugira ati ubuzima bwanjye ntawe ubunyambura, ni jyewe ubutanga. Yohani umutwe wa 10 umurongo wa 18 arabutanga. Icyo abutangira ni urukundo agukunda, ni urukundo nkunda wowe nanjye, kugira ngo tudahwatama, tudatwarwa na sekibi akatwigarurira, kandi icyo sekibi dushakira ntabwo ari icyiza. Urupfu rwe rero ku musaraba ni urupfu rubi yaciyemo, maze yinjira mu rupfu rwacu twikururiye kugira ngo aruhanduremo urubori. Muri urwo rupfu wagira uti, nkunze kwibaza izo mbaraga z'abishibe bashoboye gufata Imana bakayiherana, Imana ubwayo ikemera. Ntabwo ari uko bayirushije imbaraga, ni urukundo rwayo, ni ubwitange. Nditanga nk'uko twabyumvise Yesu abivuga. Nta misumari nabona iriho ifite imbaraga, yabaho muzayinshakire muhimbwire, yagira imbaraga zo guhamisha Imana ku giti. Ntabwo ari imisumari, ni urukundo rwe rwatumye arambura amaboko kugira ngo ahobere buri wese, wowe nanjye, abeza n'ababi, aduhobere twese mu rukundo Imana idufitiye, maze atuvane bubi atuzane mu bwiza, tugeze ibuntu aho Imana ishaka. Yisanishije natwe rero kuri uwo wa gatanu mutagatifu, twagombye kumva urukundo Imana idukunda by'umwihariko. Ku wa gatandatu mutagatifu, bucya tukiri muri ka kababaro, ka gahinda. Ntabwo ari agahinda k'urupfu rwa Yesu gusa, ni agahinda k'ibibi ahenshi twinanira natwe ubwacu, ukihana, ukanga, ukagwa, kongera ugafata umugambi bugacya, kumva urimo urasubira inyuma, ugasa na za ndabo rwa rundi Bikira Mariya tubwira, rurabye mu ndabo 3 ari nziza, zishashagira ubwiza ndetse zihumura. Hari n'izirabye, hari n'izumagaye burundu. Aha rero navugaga rwa rundi rurabye, rugaragaza abantu bahindagurika uko bwije uko bukeye. Ejo tukaba turasingiza, turahimbaza, twahimbawe natwe ubwacu, bugacya twabishingutsemo bityo. Ariko iyo umubyeyi Bikira Mariya dufashe akaboko nk'uko nabivuze mu nsanganyamatsiko, muri uko kugubyuka ufite n'ubuvugizi n'ubufasha burimo imbaraga nk'ubwa Mariya, ukamwizera nk'uko yabidusabye inshuro nyinshi. Kuki mutanyizera? Ukamwizera, akomeza akujyana buhoro buhoro. Uko uguye, uko ubyutse, ntabwo ubyuka ukiri wa wundi. Haba hari agatambwe wateye buhoro buhoro kugeza igihe agushyikirije kuri Yezu, we uzagira ati dawe dore abo wampaye nta n'umwe najimije. Uwa gatandatu rero mutagatifu, tuzinduka tukirwana urwo rugamba rwo kurangamira Yezu ubambye ku musaraba kubera wowe nanjye. Ubambye ku musaraba nta cyaha azira, ahubwo azira ibyaha byacu. Maze mu gitaramo cya Pasika rero
tukizihiranwa nawe ari umutsinzi. Ni umutsinzi. Umutsindo we ni uwacu. Ntabwo yaje aje gupfa, yaje aje kwifatanya natwe mu buzima, nuko urupfu ararwakira kandi aruha indabukuru, ariko urupfu ntabwo rwashoboraga guherana intungane. Yaruciyemo kugira ngo arubuze uburyo aruburabuze, maze natwe abarunyuramo kubera kamere ntitukihebe. Niyo mpamvu tuvuga tuti turamamaza urupfu rwadukijije, tukaramya izuka rye dukesha amizero. Kuri uwo munsi kandi tuvugurura isezerano rya batisimu. Tuvugurura isezerano rya batisimu. Batisimu yatugize ingingo nzima z'umubiri we muzima, maze izo ngingo, buri rugingo rugomba guhagarara mu muhamagaro warwo, akenshi tugatana. Nibyo nari ndimo mvuga mu kanya, wenda tukanagaruka tugize amahirwe tugahwiturwa, kandi twese twige guhwiturana bamwe n'abandi nk'uko tubishishikarizwa. Nta wavuga ngo awa wowe birakureba, we biramureba, ni akazi ke azirwarize. Gahini ubajijwe ngo murumuna wawe ari hehe, ngo ndamushinzwe. Se uramushinzwe. Twese buri wese ashinzwe mugenzi we mu rukundo Yezu Kristo yaduteyemo mu mitima, kubera Roho Mutagatifu twabuganijwemo. Buri wese ashinzwe mugenzi we. Niyo mpamvu rero ukwemera kwa mugenzi wawe nawe ari ubutumwa ushinzwe, ubutumwa bwawe. Kuvugurura rero batisimu, amasezerano y'abatisimu, ni no kuvugurura ubwo butumwa twahawe. Ntiwavuga ngo ndi umwigishwa gusa, uri n'intumwa. Intumwa yihe? Intumwa igenewe gufasha abandi. Twiyemeje iki rero muri batisimu? Muri batisimu twiyemeje kwemera ibyo Yezu Kristo yatubwiye, ari byo Kiliziya yemera kandi yigisha. Muri batisimu twiyemeje gushyira mu buzima bwacu inyigisho za Yezu Kristo, atari ukuzemera gusa, ahubwo no kuzishyira mu bikorwa. Ni ukuvuga gukora ibyo Yezu Kristo yatubwiye byose, no kwirinda ibyo ivanjiri dusaba kwirinda. Ukwemera rero ni ukwakira Imana mu buzima bwawe, igakomeza ikagukoreramo ibyo yakoreye muri Yezu Kristo, n'ubu ikimukoreramo, noneho bigakorerwa no muri wowe. Kwakira Yezu Kristo mu buzima bwawe bwose, ntugire aho umukinga. Kuri uyu munsi rero, kuri Pasika, ni uburyo bwo gukingura n'izindi mfuruka zose zari zisigaye, nazo ukamubwira uti Nyagasani, naho ndahaguhaye, nahawe. Ni ingabire rero, ni ingabire twahawe, ariko ni n'urugendo tugomba gukora nk'abana b'abantu bafite ubwenge n'ubwigenge, maze tukabifashwamo n'ubuvugizi bukomeye n'ubufasha bukomeye bw'umubyeyi Bikira Mariya. Bikira Mariya mubyeyi mwiza, mama w'abababaye, nyina wa Jambo, ujya udusabira. Dore urugendo ni rurerure, uzadusoze kuri Yezu, tuzagira ishya n'ihirwe kwa
Padiri, impere kuri iryo jambo musorejeho, reka mu gusoza kino kiganiro cyacu duhuze ya nsanganyamatsiko twatangiranye icyumweru gitagatifu hamwe na nyina wa jambo, tugaruka cyane cyane ku butumwa yatangiye hano i Kibeho, asaba abantu kwitagatifuza, tunazirikana ko ni n'umubyeyi wababaye, hari naho mwavuze yuko n'uwagambaniye umucunguzi ataretse na nyina. Hanyuma rero muze mutubwira no kuri gahunda yihariye ingoro ya Bikira Mariya Kibeho yabifite mu kwinjira muri iyo bera rya Pasika no kwizihiza izuka rya Nyagasani. Ububabare bwa Yezu Kristu mu butumwa bwatangiwe i Kibeho, byaragaragaye ko umubyeyi Bikira Mariya yabugizemwo uruhare, atabihatiwe ahubwo kubera urukundo, kandi akadutoza natwe ubwacu kugira uruhare nk'urwe, kuko ububabare bwa Yezu Kristu bwadukijije buratureba, kandi ubwo bubabare ni nabwo duhamagarirwa kuzuriza mu mibiri yacu, uko Pawulo mutagatifu abivuga, atari uko ubwo bubabare bwa Yezu Kristu butari buhagije, atari uko butageze ku nshingano, ahubwo ari uko icyo gikorwa kigikomeza, kiracyakomeza. Isi iracyakeneye kwakira umukiro, maze hagakenerwa ibyo bitambo. Ibyo bitambo tuvuga ntabwo ari ibitambo bisimbura, nta gitambo kindi gishobora gukiza isi kitari icya Yezu Kristu, ariko ibindi byose bigira agaciro iyo bigezwe umubabaro wacu, iyo ugezwe ku mubabaro wa Yezu Kristu, ukwibabaza kwacu iyo tubigiriye mu rugero rwa Yezu Kristu, aho ngaho turitagatifuza, tugafasha n'abandi kandi tugahongerera ibyaha byabo, ndetse nk'uko tubyumva mu byanditswe bitagatifu mu gitabo cya Yobu, bene uriya wababaye cyane aba afite n'ukuntu ashobora guhongerera ibyaha bya benshi. Bikira Mariya rero atubera urugero kuri iyo ngingo, kwibabaza. Burya umuntu utibabaza, nkunze kubivuga cyane mu bakora ingendo nyobokamana, umuntu utazi kwakira umubabaro ntabwo ari ukujya kuwushakisha irwahanda. Uwo mubabaro tugendana nawo, duhura nabyo byizanye, ni ubuzima bwacu bwa buri munsi bugenda buzamo imibabaro n'ibyishimo bigenda bisimburana, nk'uko wa gatanu n'uwa gatandatu mutagatifu bigenda bisimburana, nk'uko nta uzuka atapfuye. Yabiduhayemo rero urugero, kumenya kwibabaza, kumenya kwakira umubabaro wawe, ukawugira uwawe, ukawakira, ukawusanisha n'umubabaro wa Yezu Kristu, bigufasha kwitagatifuza no kumwegera wumva ko kumukunze kurushaho, bigufasha kuzibura imiyoboro y'ubumwe nawe. Niyo mpamvu rimwe na rimwe dukeneye ndetse no kwibabaza, atari mu gisibo gusa, ukaba wasiba kugira ngo ufashe umubiri wawe kwisanisha n'umubiri wa Yezu Kristu wababajwe, maze ukarushaho kwigwizamo urukundo n'impuhwe ugira mu bwuzu ugirira Imana ukanabugirira n'abandi. Bikira Mariya rero yabiduhayemo urugero, aba umubyeyi koko wifatanyije na Yezu mu bubabare, mu kuduha ishapure y'ububabare burindwi. Ntabwo ari ukutubwira ngo nimundirire narababaye naragowe. Ni urugero aduhaye rw'umwigishwa wa wundi Yezu abwira ati ushaka kunkurikira niyiyange ubwe. Akenshi ako turakibagirwa, ahubwo tugahita tuvuga ngo naheke umusaraba. Oya, niyiyange mbere na mbere, natabanza kwiyaka ibyo arangariyemo, araheka umusaraba, kibi igiti agenda ajugunye hirya iriya kigende ntacyo kimusigiye,
mu kumusanisha na Yezu no kumwunga n'abandi n'abavandimwe mu bumwe burimbanije. Yaduhaye urugero rero rwa wa mwigishwa uzi koko kwiyanga ubwe maze agaheka umusaraba we akurikiye Yezu bya hafi. Ni urugero maze ushoboye kuzirikana ububabare yagize Bikira Mariya, ububabare bwe, akarushaho kumva ububabare bwa Yezu Kristu, bikarushaho kumwumvisha ububabare bwa Yezu Kristu, maze akaba wa wundi koko ivanjiri atayigize igihahisho, ahubwo iyo vanjiri y'umusaraba igomba kumvikanira hano ikibeho, ikaba ubuzima bwawe, atari ubuzima bwo kuvuga ngo naragowe, ahubwo mfite ubutumwa. Ubwo butumwa ni ubuhe? Ni ugufasha Yezu mu murimo wo gukiza isi, ni ukwigana umubyeyi Bikira Mariya uko yiganye Yezu mu kumufasha gukiza isi yacu. Wagize uti rero ni uwuhe mwihariko w'ingoro Bikira Mariya ikibeho mu kuzihiza iri zuka rya Nyagasani ry'uyu mwaka? Umwihariko wacu ntabwo ari ibidasanzwe, ariko twebwe n'ubundi duhora n'umwihariko nk'ingoro ya Bikira Mariya. Ngo umwihariko ni urugero rwa Bikira Mariya n'ubutumwa yatangiye ahangaha, noneho bukadufasha kwinjira mu cyumweru gitagatifu no gukora urwo rugendo rugana Pasika, twumva ko umubyeyi Bikira Mariya dufasha akaboko, maze mu bubabare bwe tukaba dushyigikiwe n'ubutumwa yatangiye ahangaha. Niyo mpamvu abakora ingendo nyobokamana hano ikibeho twifatanya nabo, maze ku wa mbere mutagatifu turabakira nk'uko bisanzwe, ariko tukabumvisha ko turi mu cyumweru gitagatifu dufatanyije n'umubyeyi Bikira Mariya mu rugendo rugana Pasika. Umwihariko ariko ni uko iriya minsi nyabutatu nk'uko wari ubikomojeho, uwa kane mutagatifu tuzizihiza isangira ritagatifu, mbese dukora urwibutso rw'isangira rya nyuma rya Nyagasani Yezu. Hazaba rero ari 12:00 tuzatangira tuzirikana ishapure, amibukiro y'ishavu, tunahabwa n'isakramento rya penetensiya. Naho 12:30 hazaba misa y'urwibutso rw'isangira rya nyuma rya Nyagasani. Ku wa gatanu mutagatifu ni umunsi w'ububabare bwa Nyagasani Yezu, ububabare n'urupfu rwe. Hazabaho gusenga bucece ku babyifuza bose. Twari twateganyije yuko twatanga umwiherero ku bazaba bakoze ingendo nyobokamana, ariko nk'uko hasohotse itangazo ry'abepiskopi riduha uko twakwifata muri iki cyumweru cy'icyunamo kizatangira kuri uriya munsi, tuzaba turi mu isengesho rya bucece twifatanyije n'abavandimwe bacu ari abakristu n'abandi bose mu gutangira icyumweru cy'icyunamo, isengesho rya bucece. Noneho hubwo tuzatangira nk'uko iryo tangazo ribigaragaza imihango y'ububabare bwa Nyagasani 9:00, kuramya umusaraba, isangira ritagatifu, gukomeza kuramya Yezu mu bubabare bwe kugeza ku wa gatandatu mutagatifu nimugoroba, ubwo tuzizihiza izuka rya Nyagasani. Ku wa gatandatu rero mutagatifu kuva mu gitondo kugeza 12:00 tuzaba turamya Yezu Kristo mu bubabare bwe. Naho 12:00 tuzatangirana ishapure y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya, noneho igitaramo cya Pasika tugitangire 9:00 z'umugoroba. Icyumweru cya Pasika, kuri icyo cyumweru cya Pasika rero 4:00 tuzatangira tuzirikana ishapure, amibukiro y'ikuzo, dusaba amahoro ku isi yose, twisabira no guhinduka, dusabira n'abavandimwe bacu, noneho tunahabwa n'isakramento rya penetensiya,
saa 5 misa y'umunsi mukuru wa Pasika. Icyumweru cya kabiri cya Pasika zaba ari kuri 16 Mata n'umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana. Kuri uwo munsi mukuru w'impuhwe z'Imana rero nawo turawizihiza, tubatumiriye kuza kwizihiza umunsi w'impuhwe z'Imana, ngoro y'umubyeyi Bikira Mariya, umubyeyi wababaye cyane kandi akaba n'umubyeyi w'impuhwe. Tuzatangira rero saa 4 tuzirikana ishapure y'impuhwe z'Imana, duhabwa n'isakramento rya penetensiya, hanyuma saa 5 dutura igitambo cy'Ukaristiya y'umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana ishobora byose. Nkaba rero nshimiye abo twari kumwe, ndashimira namwe abo twari kumwe, mbashishikariza ngo dukorane urugendo dufatanye urunana muri iyi sinodi nkirisitu, muri iyi sinodi yacu yo kugendera hamwe koko, twumva ko bitureba, ko bikureba, bindeba, ukwemera kwawe ngushinzwe, ubuzima bwawe mbushinzwe, dufatanye maze twizihirize hamwe Pasika ya Yezu Kristo. Mbasabiye umugisha w'Imana ishobora byose, Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Nshuti bakunzi ba Radio Maria Rwanda, mu gusoza kino kiganiro dushimiye Padiri François Harerimana, umuyobozi w'ingoro Bikira Mariya Ikibeho, wadusobanuriye icyumweru gitagatifu n'icyo dusabwa kugira ngo dukomeze kubera Bikira Mariya indabo nziza zihumurira hose na bose. Turamushimiye kandi namwe mwari muteze amatwi kino kiganiro, turabashimiye tubifuriza gukomeza kunogerwa na gahunda za Radio Maria Rwanda. Mwari kumwe na Ndagijimana Diogene.